Wari wibaza niba umwana wawe wonsa ahaga iyo umwonsa gusa, cyangwa se ukavuga uti: "Ubu ngubu mfite amashereka ahagije, kuko umwana wanjye abona intungamubiri zihagije zituma akura neza?" Tuguhaye ikaze kuri channel ya Nutrimedi Plus. Uyu munsi muri kumwe nanjye, nutritionist Mfite Yesu Leah. Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe ibintu bitandatu bizakwereka yuko umwana wawe ahaga kandi abona amashereka ahagije. Ikintu cya mbere kizakwereka yuko umwana wawe yonka agahaga ni uko uzamuhindurira pampa cyangwa se ibyo umubinda inshuro nyinshi. Umwana wonka agahaga azanyara kenshi, azakora pipi kenshi, noneho ujye ubona ka pampa kabisa kuzuye, kararemereye, kandi unitegereje mu gihe atakoze kaka ukabona ibara ry'inkari ntago risa nk'umuhondo ufashe.